Oya, buretse gato. Aha, buretse. Jadi, reka. Kubita amani. Reka. Sigaho. Bro, bro, mwice, mwice. Reka mujajinge. Ndakumva. Uramutse unyishe wowe, bazakwica. Waba wishe umusitari uzime, umva. Turwane. Njye ndwana nawe? Turwane bana. Mbabarira, nta mbaraga ngira. Reba urubavu ngira ariko. Ariko inzoga ituma umuntu agira ubwenge. Kandi ikindi, uzajya ukomeza ubwenge ufite, buzagukiza. Buriya reka nkubwire, impfu zose ni kimwe. Baguhamba mu mva isa umutuku, baguhamba mu mva isa umweru, baguhamba mu mva ikoteye. Turanywa. Ndi kukureba, ndi kukureba. Cyangwa nyine none ntabwo nitwashira inyota paka nukena bazakwita ko nta bwenge ugira. Nta bwenge tugira abakene. Ariko nukira bazavuga ati: "Uriya muntu ni umunyabwenge cyane." Iyo ibiryo bibuze abagore bariruka, iyo icyo kunywa kibuze abagore bariruka. Umugore n'uwo wakamiye mama. Devisi yarasaze. Devisi akunda abakobwa, bro. Nicyo yazize. Devisi, urumva, Devisi ni indaya. Bakange, izi nzoga zose ni izawe. Soma, soma, soma. Ah! Soma Rwanda TV. Banyarwanda, banyarwandakazi, iki kiganiro. Fata ibiziriko mbazinga ingoma kandi bazinga bazitagure, abayumva igende bazitagure, abahinga igende bashenjagure. Byina, byina, byina.